amwongeye kwirwa ndetse mwaramutse bakunzi ba Pilot Rwanda aho muherereye mu cyose tarukanye zisi yose bakunzi ba Medi bakunzi ba Pilot Rwanda ndabasuhuje ndabifuriza guhamukaronka kanda subscribe hano hasi niba utarari kanda kugira ngo amakuru yose ajye kugera aho gatanu kuri gatanu like ngiye kukugezaho breaking news aya makuru na hano na hamwe urayumva hano mu gihugu cy'u Rwanda ndakeka ari hano hambere yumvise breaking news uko kuri Pilot Rwanda nge nabagezaho breaking news Medi mwakunze aragiye Medi numwe mu bahanzi twavuga ko bahagarariye umuziki w'u Rwanda nako sumwe ahubwo rero muhanzi twavuga ko ahagarariye umuziki w'u Rwanda ku rwego mpuzamahanga ndetse no ku rwego rw'igihugu cy'u Rwanda kuko niwe muhanzi bakuzwe mu gihugu cy'u Rwanda ku buryo bukomeye cyane bitewe n'impano ye idashidikanywaho aririmba neza indirimbo z'urukundo anabyina bikaba ari ibintu byatumye akundwa kuva yatangira indirimbo ze mu myaka irenga icumi amaze mu muziki w'u Rwanda Medi rero n'umwe mu basore abarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakoreye indirimbo muri diaspora akawukorerwa indirimbo na Rick Rick. Uyu musore rero ngira ngo nk'uko mubizi mu minsi mike afite ubukwe ibyo ni ibintu abanyarwanda benshi bazi ndetse ni ku itariki ya 21 Gicurasi 2021 nk'uko twabibabwiye murumva ko nta kwezi kubura n'ibyumweru bigera kuri bitatu bibura kugira ngo umusore wacu Ngabo Medari akore ubukwe. Medi rero ngira ngo nkuko mwagiye mubibona kuri titre Medi ababaje abanyarwanda gute Medi yakunzwe mu ndirimbo zigiye zitandukanye twavuga ko ari indirimbo z'urukundo ariko yamaze kuzisezera yazivuyemo niyo breaking news navuga ko mbafitiye yamaze kuva mu ndirimbo z'urukundo izirimbo z'isi zose yamaze kuzivamo ahubwo tuzongera kumva asohora indirimbo nimwe ivuga ku rukundo igihari nuko umusore wa Ngabo Medari amaze kujya mu ndirimbo ziramya no guhimbaza Imana amaze iminsi itari mike muri studio akorana na producer Rick Rick indirimbo nyinshi zijyanye no kuramya no guhimbaza Imana azagenda ashyira hanze gake gake uko abanyarwanda bagiye bakenera iyo ndirimbo azagenda yibahereza ndetse amakuru angiraho amakuru ava mu nshuti za hafi za Medi nuko n'umusore Rick Rick nawe ari hafi kuzakizwa nkuko Medi yarakijijwe ubuyake kiriye umwami Yesu nk'umwami n'umukiza ndetse ahitamo guhita hagarika indirimbo za secular music cyangwa indirimbo z'isi nk'uko abanyarwanda benshi bakunze kuzita indirimbo zacu zo hanze gusigari nuko Medi nk'umwe mu basore bakunzwe cyane mu ndirimbo z'urukundo indirimbo Carolina ariyo ndirimbo ya nyuma yashyize hanze yisi ikaba imaze amezi ane ayishyize hanze ikaba imaze kurebwa n'abantu barenga miliyoni ebyiri n'ibihumbi ijana iyi ni ndirimbo twavuga ko ari indirimbo yakunzwe cyane uyu musore Ngabo Medari ari kugerageje n'izi ndirimbo yagiye asohora nka Dusuma yakoranye n'umusore wo mu gihugu cya Kenya iyi ndirimbo nayo akaba ari indirimbo twavuga ko muri iyi minsi ya tumye abanyarwanda benshi ndetse n'isi yose yumva umusore witwa Ngabo Medari cyane cyane mu gihugu cya Kenya We Don't Care nayo ni indirimbo yakoranye na LG the DJ ndetse na Rayvanny mu gihugu cya Tanzania ni umusore twavuga ko yagiye akora ibihangano byinshi bigiye bitandukanye mu mwaka washize bigaragaza ko ari umwe mu basore bari bahagaze neza mu mwaka ushize ngira ngo murabizi ko iminsi yashize abantu benshi bagiye bavuga ibintu byinshi bigiye bitandukanye ku bijyanye na Medi bavuga byinshi ku bijyanye n'uko uwitwa Bruce Melody yabasigaye murenzeho gusa igihari n'uko Medi ni legend Medi yarakoze umwaka washize ndetse indirimbo yakoze zose zakoze hit ku rwego mpuzamahanga hatari mu Rwanda gusa ngira ngo abantu bazi Medi agitangira yaririmbye indirimbo yitwa Holy Spirit indirimbo twavuga ko yakoze ku mitima y'abanyarwanda abanyarwanda bayumvishe ijya bakoze ku mutima uyu musore wacu Medi rero nyuma yuko akoze indirimbo igakora ku mutima y'abanyarwanda hagashira imyaka irenga umunani ayikoze yamaze
bidasubirwaho kuva mu ndirimbo z'isi, akaba ubagiye kujya aririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Nkuko nababwiye rero, medafite ubukwe ku itariki 21 Gicurasi 2021 n'umukunzi we Mimi, bazakorera ubukwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nkuko amakuru dukesha bamwe mu nshuti zabo za hafi avuga ko ababyeyi ba Medi bazajya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika gushyigikira umusore wabo, umuhungu wabo, mu bukwe bwe n'umukunzi we ukomoka mu gihugu cya Ethiopia. Medi rero akaba agiye kurushingana na Mimi mu gihe hashize amezi atari make yamwambitse impeta y'icyizere mu muhango wabereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, hari tariki ya 18/2020. Uri umunsi w'amateka kuri Medi mwene Sindayihebura Alphonse na Cyabukomba Alphonsine. Nyuma yo kwambikwa impeta, Mimi ukomoka muri Ethiopia yandikanye ibineza neza agaragaza ishimwe rikomeye afite ku mutima we nyuma yo kwambikwa impeta n'umukunzi we Ngabo Medard. Uyu mukobwa w'inzobe ikeye yabwiye Medi ko arenze buri kimwe cyose umuntu yakenera ku mugabo, katigeze na rimwe agira inzozi zo kuzagira umugabo ufite urukundo, umwitaho n'umwizerwa urenze Medi. Ngira ngo murabyumva ko hari imitoma myinshi Medi ndetse na Mimi yari bagenda batera ndetse bapostinga ibintu byinshi bigiye bitandukanye ku mbuga nkoranyambaga zabo. Medi nawe rero yabwiye umukunzi we, aramubwira ati ndi umunyamugisha kuba uri uwanjye ubuziraherezo, uri Imana itangaje, Imana yamaje. Mimi kandi yavuze ko umutima we wuzuye ibyishimo kuko umunsi we Medi yawugize uw'agahebuzo. Ni umunsi uyu mukunzi wa Medi yari yizihijeho isabukuru ye y'amavuko, bituma amutungura amukora surprise ati nzahora gushimira. Medi yashimagije uyu mukobwa avuga ko ari mwiza imbere n'inyuma kandi ko yishimiye kumwita uwo bagiye kurushinga byemewe n'amategeko, ati uri mwiza imbere n'inyuma, nabaye umunyamugisha kukwita uwo tugiye kurushinga, ndagukunda mukunzi wanjye Mimi. Ngira ngo murabyumva, gusa ahangaha icyo twagarukaho cyane ni kuri iyi nkuru twavuga ko ari breaking news abanyarwanda benshi batari biteze. Inkuru ije itunguranye cyane kuba Medi amaze gufata umwanzuro wo kuva mu ndirimbo zisi, indirimbo z'urukundo cyane cyane rwose, kuko nizo ndirimbo umusore wacu Medi azwiho, dore ko abanyarwanda benshi bari bamwitezeho byinshi cyane mu kwagura uruganda rw'umuziki cyane mu gihugu cy'u Rwanda. Gusa reka twizere ko no mu ndirimbo zanyu no guhimbaza Imana hari byinshi azakora mu kuba yazamura uruganda. Igihari nuko Medi amaze gusezera indirimbo z'isi, gusa agahinda ni kenshi mu banyarwanda bamaze kugenda bamenya iyi nkuru. Abanyarwanda benshi bakomeje kugenda bibaza ese Medi kubera iki yahisemo kuba yava muri izi ndirimbo dusanzwe tumenyereho dukunda ku rwego rukomeye cyane. Indirimbo za Medi zikaba ari indirimbo twavuga ko zagiye zikora ku mitima ya benshi, akaba ari indirimbo zaguye uruganda rwa muzika hano mu gihugu cy'u Rwanda, bakambuka imipaka bikagenda bigera he ku isi. Ngira ngo nk'uko mubizi, indirimbo za Medi nizo ndirimbo twavuga ko mu Rwanda zarebwe n'abatari bake ku rubuga rwa YouTube, aho nk'indirimbo Slow yarebwe n'abarenga 40 million, ndetse n'izindi ndirimbo ze nyinshi zikaba zaragiye zirebwa n'abatari bake hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ni ibintu rero twavuga ko bishimishije, dukwiye gushimira Ngabo Medard ku ruhare runini yagiye agira mu muziki w'u Rwanda, mu guteza imbere umuziki w'u Rwanda ku mpano idasanzwe yakunzwe n'abanyarwanda gusa bikarenga abanyarwanda bikagera ku rwego mpuzamahanga, agakundwa ku buryo bukomeye cyane. Ngabo Medard rero tukaba dukomeje kugera tumushimira kuri ibyo byose yagiye akora. Slowly ikaba igiye kugeza 50 million z'abayirebye ku rubuga rwa YouTube, ndetse uyu musore akaba yaragiye afungura amarembo ku bahanzi benshi bagiye batandukanye harimo The Ben Nshuti Magara. Abantu benshi bakomeje kwibaza niba The Ben nk'umwana wo mu baramyi we azaguma kuririmba izi ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Mbibutse ko mu gihe turi kuganira kuri Medi, The Ben ndetse n'ibijyanye no kuba Medi yamaze kuva mu ndirimbo z'isi akaba agiye kuramya no guhimbaza Imana, nkomeze mbabwire ko Lick Lick nawe agiye kujya muri uyu mujyo, nawe akiyegurira Imana akajya muri uyu mujyo. N'ubwo Lick Lick ari umu producer
ntabwo tuzi neza ko atazaproducing indirimbo zose, gusa tuyutse ko muri umuna wa The Ben akabari Green P nawe ubu ari kubarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yasanzeyo umukuru we The Ben. Ngira ngo murabizi ko The Ben mukuru we yaje mu Rwanda akamwitaho, akamufunguza, akamwitaho ku buryo bugaragarira buri wese. Abanyarwanda benshi bagiye babibona bashimira uburyo The Ben uko yakomeje kugenda yita kuri Petit Frere we wabarizwaga mu itsinda rya Tuff Gangz, itsinda twavuga ko ryaranzwe no gukoresha ibiyobyabwenge cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ndetse bamwe mu babarizwa muri iri tsinda harimo Jay Polly, ababarizwaga muri iri tsinda Jay Polly ubu tuvugana akaba ari mu bakora polisi, akurikiranyeho kwica amabwiriza yo kwirinda COVID-19 ndetse no gukoresha ibiyobyabwenge. Ni ibintu rero twavuga ko babaje cyane ku itsinda rya Tuff Gangz. Gusa ku rundi ruhande dusubiye kuri Medi, umwe mu bahanzi twavuga ko bakoze amateka. Reka tumwifurize ishya n'ihirwe mu mujyo mushya, mu ndirimbo nshya agiye kujya atwereka zo kuramya no guhimbaza Imana. Twizere ko atazadutenguha nk'uko yagiye bidukorera, nigeze adutenguha muri izi ndirimbo z'isi, indirimbo z'urukundo. Yagiye akora indirimbo nyinshi zagiye zifasha abakunda na indirimbo zibyinitse, indirimbo nyinshi twavuga ko zakuze ku mitima y'Abanyarwanda benshi bagiye batandukanye. Ndakomeza kubashakira amakuru yose kubijyanye na Medi, uburyo yavuye mu kuririmba izi ndirimbo zo kumenya no guhimbaza Imana. Amakuru yose update zose zagera zitugezeraho ndagenda nzibagezaho gatanu kuri gatoni Pilot Rwanda. Nk'ibisanzwe ndabakunda cyane. Press up, muri abagaciro. Peace up.